Yosuwa igice cya cumi. Ubwo Adonisedeki umwami w'i Yerusalemu yumvise uko Yosuwa yatsinze Ayi akaharimbura rwose, kandi uko yagize kuri Ayi n'umwami waho nk'uko yagize i Yeriko n'umwami waho, kandi uko Abagibeyoni basezeranye amahoro n'Abisirayeli bakabana nabo, aherako aratinya cyane, kuko i Gibeyoni hari umudugudu ukomeye cyane nk'uko indembo z'abami zimera, ndetse harutaga kuri Ayi, n'abagabo baho bose bari intwari. Nicyo cyatumye Adonisedeki umwami w'i Yerusalemu atuma kuri Hohamu umwami w'i Heburoni, no kuri Piramu umwami w'i Yaramuti, no kuri Yafiya umwami w'i Lakishi, no kuri Debira umwami wo kuri Eguroni ati: nimuzamuke munsange muntabare, tuneshe Abagibeyoni, kuko basezeranye amahoro na Yosuwa n'Abisirayeli. Nuko abo bami batanu b'Abamori, umwami w'i Yerusalemu n'uw'i Heburoni n'uw'i Yaramuti n'uw'i Lakishi n'uwo kuri Egiloni bateranira hamwe, barazamuka bo n'ingabo zabo zose bagandikira i Gibeyoni barahagerereza. Nuko Abagibeyoni batuma kuri Yosuwa mu ngerero z'i Gilugali bati: ntuhemukire abagaragu bawe, uzamuke n'ingoga uze utuvune uturengere, kuko abami bose b'Abamori bo ku misozi miremire bateraniye hamwe kudutera. Nuko Yosuwa ahagurukana n'ingabo zose n'ab'intwari bakomeye bose bava i Gilugali. Uwiteka abwira Yosuwa ati: ntubatinye, kuko mbakugabije, nta muntu wo muri bo uzaguhagarara imbere. Maze Yosuwa abatungukiraho vuba, kuko yaje ijoro ryose avuye i Gilugali. Uwiteka batataniriza imbere y'Abisirayeli, babicira i Gibeyoni barabatikiza, babirukanira mu nzira izamuka ijya i Betihoroni, barabanesha babageza kuri Azeka n'i Makeda. Nuko bagihunga Abisirayeli bamanukira i Betihoroni, Uwiteka amanura amabuye manini y'urubura avuye mu ijuru, agenda bahundagura barinda bagera kuri Azeka. Nuko barapfa, abishwe n'urubura barutaga bo Abisirayeli bicishije inkota. Umunsi Uwiteka yagabijeho Abisirayeli Abamori, Yosuwa abwirira Uwiteka imbere y'Abisirayeli ati: zuba hagarara kuri Gibeyoni, nawe kwezi hagarara mu gikombe cyo kuri Ayaloni. Izuba rihera ko rirahagarara n'ukwezi kugumaho kuri, bigeza aho ubwo bwoko bwamariye guhora inzigo babisha babo. Mbese icyo nticyanditswe mu gitabo cy'Iyashari: izuba riguma mu ijuru hagati ritinda kurenga, rimara nk'umunsi wose, kandi nta munsi wahwanye n'uwo mu yawubanjirije cyangwa mu yawukurikiye. Ubwo Uwiteka yumvaga umuntu, kuko Uwiteka ari we warwaniye Abisirayeli, Yosuwa aherako atabarukana n'Abisirayeli bose mu ngerero z'i Gilugali. Abo bami batanu barahunga bihisha mu buvumo bw'i Makeda. Babwira Yosuwa bati: twabonye abo bami batanu bihisha mu buvumo bw'i Makeda. Nuko Yosuwa aravuga ati: muhirike amabuye manini muyashyire ku muryango w'ubuvumo, mushyireho n'abo kubarinda, atariko ntimuhatinde. Mukurikire abisha banyu mubakubite, muhere kubinyuma, ntimubakundire kwinjira mu midugudu yabo, kuko Uwiteka Imana yanyu ibabagabije. Yosuwa n'Abisirayeli bamaze kubatikiza kugeza aho bashiriye, abasigaye muri bo binjira mu midugudu igoswe n'inkike z'amabuye. Abantu bose baherako bagaruka amahoro kuri Yosuwa mu ngando z'i Makeda, nta muntu n'umwe watinyutse gutuka uwo mu Bisirayeli. Nuko Yosuwa aherako aravuga ati: nimusibure umuryango w'ubuvumo, mukuremo abo bami batanu mubanzanire. Bakora uko bategetswe, basohora abo bami batanu, baramubazanira babakuye muri bwa buvumo. Umwami w'i Yerusalemu n'umwami w'i Heburoni n'umwami w'i Yaramuti n'umwami w'i Lakishi n'umwami wo kuri Eguloni, bamaze gukuramo abo bami babashyira Yosuwa. Yosuwa ahamagaza abagabo b'Abisirayeli bose, abwira abatware b'ingabo bajyanye nawe ati: nimuze munyegere mukandagire ku majosi y'aba bami. Barabegera babakandagira ku majosi. Yosuwa arababwira ati: ntimutinye kandi ntimukuke umutima, mube intwari, kuko Uwiteka azagira atya ababisha banyu bose muzarwana. Maze Yosuwa akubita abo bami arabica, abamanika ku biti bitanu. Nuko baguma ku biti kugeza nimugoroba. Izuba rirenze, Yosuwa ategeka ko babamanura ku biti, babajugunya muri bwa buvumo bari bihishemo. Ku muryango wabwo bahasibisha amabuye manini birinda bigeza na bugingo n'ubu. Uwo munsi Yosuwa atsinda i Makeda, abicisha inkota n'umwami waho abarimbura bose pe, ntiyasigaza n'umwe mu bari bawurimo bose, kandi agira umwami w'i Makeda nk'uko yagize umwami w'i Yeriko. Bukeye Yosuwa n'Abisirayeli bose bava i Makeda, batera i Libuna baraharwanya.
Uwiteka agabiza Abisirayeli umudugudu nawo n'umwami wawo babicisha inkota. Ntiyasigaza n'umwe mu bari bawurimo bose kandi agira umwami waho nk'uko yagize umwami w'i Yeriko. Bukeye Yosuwa n'Abisirayeli bose bava i Libuna batera i Lakishi bagandikayo baraharwanya. Uwiteka agabiza Abisirayeli Lakishi bahatsinda ku munsi wa kabiri bicisha inkota abari bawurimo bose nk'uko yagenje iby'i Libuna byose. Maze Horamu umwami w'i Gezeri ahagurutswa no gutabara i Lakishi. Yosuwa amwicana n'abantu be bose ntiyasigaza n'umwe. Bukeye Yosuwa n'Abisirayeli bose bava i Lakishi batera kuri Egiloni barahagerereza baraharwanya. Uwo munsi barahatsinda bicisha inkota abari bahari bose, arabarimbura rwose nk'uko yagenje iby'i Lakishi byose. Bukeye Yosuwa azamukana n'Abisirayeli bose bava kuri Egiloni batera i Heburoni baraharwanya. Barahatsinda bicisha inkota umwami waho n'imidugudu yaho yose n'abari bayirimo bose, ntiyasigaza n'umwe muri bo nk'uko yagenje ibyo kuri Egiloni byose, aharimburana n'abari bahari bose pe. Maze Yosuwa agarukana n'Abisirayeli bose batera i Debira baraharwanya barahatsinda, maze umwami waho n'imidugudu yaho babicisha inkota barimbura abari bayirimo bose pe, ntiyasigaza n'umwe muri bo nk'uko yagize i Debira n'umwami waho nk'uko yagize i Heburoni kandi nk'uko yagize i Libuna n'umwami waho. Uko niko Yosuwa yateye igihugu cyose cy'imisozi miremire n'icy'ikusi n'icy'ikibaya n'icy'imirenge y'imisozi n'abami babyo, ntiyasigaza n'umwe, arimbura abahumeka bose pe nk'uko Uwiteka Imana y'Abisirayeli yategetse. Yosuwa arabica uhereye i Kadeshi Baruneya ukageza n'i Gaza n'igihugu cyose cy'i Gosheni kugeza n'i Gibeyoni. Nuko abo bami bose n'ibihugu byabo Yosuwa abaneshereza icyarimwe kuko Uwiteka Imana y'Abisirayeli yabarwaniye. Nuko Yosuwa atabarukana n'Abisirayeli bose basubira mu ngerero z'i Gilugali. Yosuwa igice cya 11. Yabini umwami Hasori abyumvise atumira Yobabu umwami w'i Madoni n'umwami w'i Shimuroni n'umwami wo kuri Akishafu n'abami b'ikasikazi mu gihugu cy'imisozi miremire n'abo muri Araba ikusi y'i Kinereti n'abo mu kibaya no mu misozi y'Idori iburengerazuba, maze atumira Abanyakanani b'iburasirazuba n'ab'iburengerazuba n'Abamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abayebusi bo mu gihugu cy'imisozi miremire n'Abahivi bo munsi Hermoni mu gihugu cy'Imisipa. Nuko batabarana n'ingabo zabo zose zari nyinshi zingana n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja n'amafarashi n'amagare menshi cyane. Abo bami bose baraterana baraza bagandika hamwe ku mazi y'Imeromu ngo barwanye Abisirayeli. Uwiteka abwira Yosuwa ati, ntubatinye kuko ejo nk'iki gihe nzabatanga bose bicirwe imbere y'Abisirayeli. Amafarashi yabo muzayateme ibitsi n'amagare yabo muzayatwike. Yosuwa azana n'ingabo zose zibaterera ku mazi y'Imeromu zibaguye gitumo. Uwiteka abagabiza Abisirayeli barabakubita barabirukana babageza kuri Sidoni nini n'Imiserefotimayimu no mu gikombe cy'Imisipa iburasirazuba barabica ntibasiga n'umwe. Yosuwa abagenza nk'uko Uwiteka yamutegetse, amafarashi yabo ayacibitsi n'amagare yabo arayatwika. Icyo gihe Yosuwa asubira inyuma atsinda Hasori yicisha umwami waho inkota, kuko mbere hose Hasori hari umurwa w'umwami ukomeye muri abo bami bose. Bicisha inkota abari barimo bose barabarimbura pe, nta n'umwe wasigaye agihumeka ni Hasori arahatwika. N'indembo zose z'abo bami Yosuwa arazisenya n'abami bose abicisha inkota, arabarimbura rwose nk'uko Mose umugaragu w'Uwiteka yategetse. Ariko imidugudu yubatswe kutununga nta n'umwe Abisirayeli batwitse, keretse i Hasori honyine niho Yosuwa yatwitse. N'iminyago yose y'iyo midugudu n'inka zose Abisirayeli babyijyaniraho iminyago, ariko umuntu wese bamwicisha inkota kugeza aho barimbukiye bose, ntibasigaza n'umwe ugihumeka. Nk'uko Uwiteka yategetse Mose umugaragu we, niko Mose yategetse Yosuwa. Yosuwa nawe abigenza atyo, nta kintu na kimwe yaretse mu byo Uwiteka yategetse Mose byose. Uko niko Yosuwa yahinduye icyo gihugu cyose cy'imisozi miremire n'icy'ikusi cyose n'icy'igosheni cyose n'icy'ikibaya n'icy'Araba n'igihugu cy'imisozi miremire cya Isirayeli n'icy'ikibaya cyaho.
uhereye ku musozi Halaki ukazamuka ujya i Seyiri kugeza i Barigadi mu mubande w'i Lebanoni uri munsi y'umusozi wa Herimoni. N'abami bacyo bose arabafata, arabasogota, arabica. Yosuwa arwana n'abo bami bose igihe kirekire. Nta mudugudu wigeze gusezerana amahoro n'Abisirayeli keretse Abahivi batuye Gibeyoni, iyindi midugudu yose bayitsinze barwanye. Ibyo byaturutse ku Uwiteka ko yanangiraga imitima yabo bakaza kurwana n'Abisirayeli. Yagiraga ngo abarimbure pe, batagirirwa imbabazi, ahubwo barimburwa nk'uko Uwiteka yategetse Mose. Icyo gihe Yosuwa arazamaramo Abanaki mu gihugu cy'imisozi miremire, n'ab'i Heburoni, n'ab'i Debira, n'abo muri Anabu, n'abo mu gihugu cyose cy'imisozi miremire ya Yuda, n'abo mu gihugu cy'imisozi miremire ya Isirayeli. Yosuwa arabarimbura rwose n'imidugudu yabo. Nta muntu n'umwe mu Banaki wasigaye mu gihugu cy'Abisirayeli keretse Gaza n'i Gati na Ashidodi, niho hasigaye bamwe. Uko niko Yosuwa yahinduye igihugu cyose nk'uko Uwiteka yabwiye Mose. Maze Yosuwa akigabira Abisirayeli kuba gakondo yabo, akurikiranya imiryango yabo, nuko igihugu gihabwa ihumure. Yosuwa igice cya 12. Aba ni bo bami b'ibihugu Abisirayeli barwanije bagahindura ibihugu byabo hakurya ya Yorodani iburasirazuba, uhereye ku kibaya cya Arunoni ukageza ku musozi wa Herimoni no muri Araba yose iburasirazuba. Igihugu cya Sihoni umwami w'Abamori wabaga i Heshiboni agatwara Aroweri mu ruhande rw'ikibaya cya Arunoni n'umudugudu wari hagati mu kibaya n'igice cy'i Galeyadi kugeza ku mugezi ya Boki mu rugabano rw'Abamoni. Kandi uhereye muri Araba ukageza ku ruzi rwa Kinereti iburasirazuba no ku nyanja ya Araba ariyo nyanja y'umunyu mu nzira y'iburasirazuba ijya i Betiyeshimoti, urugabano rwacyo rw'iruhande rw'ikusi rwanyuraga munsi y'imirenge y'imisozi Pisiga. Kandi ahindura n'igihugu cya Ogi umwami w'i Bashani wo mu Barafa bacitse ku icumu babaga Ashitaroti no muri Edureyi, niwe watwaraga umusozi wa Herimoni n'i Saleka n'i Bashani yose kugeza mu rugabano rw'Abanyageshuri n'Abanyamaka, igice cy'i Galeyadi kugeza ku rugabano rwa Sihoni umwami w'i Heshiboni. Abo bose Mose umugaragu w'Uwiteka n'Abisirayeli barabishe. Kandi Mose umugaragu w'Uwiteka ahaha Abarubeni n'Abagadi n'igice cy'umuryango wa Manase ngo habe ahabo. Kandi aba ni bo bari abami b'ibihugu byo hakuno ya Yorodani iburengerazuba, abo Yosuwa n'Abisirayeli banesheje, uhereye i Barigadi mu kibaya cy'i Lebanoni ukageza ku musozi wa Halaki uzamuka i Seyiri. Yosuwa agiha imiryango y'Abisirayeli ngo habe ahabo nk'uko bagabanijwe. Igihugu cy'imisozi miremire n'iki kibaya n'icyo muri Araba n'icy'imirenge y'imisozi n'icyo mu butayu n'icyo mu ruhande rw'ikusi n'icy'Abaheti n'icy'Abamori n'icy'Abanyakanani n'icy'Abaferizi n'icy'Abahivi n'icy'Abayebusi. Abo bami naba: umwe ni umwami w'i Yeriko, undi ni umwami wo muri Ayi hateganye n'i Beteli, undi ni umwami w'i Yerusalemu, undi ni umwami w'i Heburoni, undi ni umwami w'i Yaramuti, undi ni umwami w'i Lakishi, undi ni umwami wo muri Eguroni, undi ni umwami w'i Gezeri, undi ni umwami w'i Debira, undi ni umwami w'i Gederi, undi ni umwami w'i Horuma, undi ni umwami wo muri Arada, undi ni umwami w'i Libuna, undi ni umwami wo muri Aduramu, undi ni umwami w'i Makeda, undi ni umwami w'i Beteli, undi ni umwami w'i Tapuwa, undi ni umwami w'i Heferi, undi ni umwami wo muri Afeka, undi ni umwami w'i Sharoni, undi ni umwami w'i Madoni, undi ni umwami w'i Hasori, undi ni umwami w'i Shimuroni Meroni, undi ni umwami wo muri Akishafu, undi ni umwami w'i Tanaki, undi ni umwami w'i Megido, undi ni umwami w'i Kedeshi, undi ni umwami w'i Yokineyamu y'i Karumeli, undi ni umwami w'i Dori mu misozi y'i Dori, undi ni umwami w'i Goyimu y'i Girugari, undi ni umwami w'i Tirusa. Nuko abami bose bari 31. Yosuwa igice cya 13. Yosuwa ashaje ageze mu zabukuru, Uwiteka aramubwira ati: urashaje ugeze mu zabukuru, ariko hasigaye ibihugu byinshi cyane bikwiriye guhindurwa. Igihugu gisigaye ngiki kirimo ibi bihugu: iby'Abafilisitiya n'iby'Abanyageshuri byose, uhere kukageza i Shihori kari imbere ya Egiputa ukageza mu rugabano rwo kuri Ekuroni ikasikazi, habarirwa Abanyakanani.
kandi abatware batanu b'Abafilisitiya nabo, uw'Abanyagaza, uw'Abanyashidodi, uw'Abanyashikeroni, n'uw'Abanyagati, n'uw'Abanyekuroni hamwe n'abawe. Kandi Kusi, igihugu cyose cy'Abanyakanani n'Imeyara h'Abasidoni, ukageza kuri Afrika mu rugabano rw'Abamori, n'igihugu cy'Abagebari n'i Lebanoni yose herekeye iburasirazuba, uhereye i Barigadi munsi y'umusozi wa Hermoni ukageza aho i Hamati harasukirwa. Hariho n'abanyagihugu cy'imisozi miremire uhereye i Lebanoni ukageza i Miserefotimayimu n'Abasidoni bose. Ati: nzabirukanira imbere y'Abisirayeli, maze uzahagabanya Abisirayeli habe gakondo yabo nk'uko nagutegetse. Nuko none iki gihugu kigabanye ya miryango cyenda n'igice cy'uwa Manase, kuko Abarubeni n'Abagadi bahanywe na Manase gakondo yabo hakurya ya Yorodani iburasirazuba, nk'uko Mose umugaragu w'Uwiteka yabahaye, uhereye kuri Aroweri mu ruhande rw'ikibaya cya Arunoni n'umudugudu hagati mu kibaya, n'igitwa cyose cy'Imedeba ukageza i Diboni, n'imidugudu yose ya Sihoni umwami w'Abamori watwaraga Heshiboni kugeza ku rugabano rw'Abanyamoni, n'i Galeyadi no mu ngabano z'Abanyegeshuri n'Abanyamaka, n'umusozi wose wa Hermoni, n'i Bashani yose ukageza i Saleka, n'igihugu cyose cya Ogi cy'i Bashani watwaraga muri Ashitaroti no muri Edureyi. Ogi uwo ni wo mu bacitse ku icumi mu Barafu, abo ni bo Mose yarwanije akabirukana. Nyamara Abisirayeli bo ntibirukanye Abanyageshuri cyangwa Abanyamaka, ahubwo Abanyageshuri n'Abanyamaka baturana n'Abisirayeli na bugingo n'ubu. Ariko umuryango w'Abalewi wo nta gakondo Mose yabahaye, keretse ibitambo byoswa by'Uwiteka Imana y'Abisirayeli, nibyo gakondo yabo nk'uko yamubwiye. Mose niwe wagerereye Abarubeni igihugu nk'uko mazu yabo ari. Igihugu bahawe cyaheraga kuri Aroweri mu ruhande rw'ikibaya cya Arunoni n'umudugudu hagati mu kibaya, n'igitwa cyose cy'i Medeba n'i Heshiboni, imidugudu yose bitwa n'i Diboni n'i Bamotibari n'i Betibaremeyoni n'i Yahasi n'i Kedemoti n'i Mefati n'i Kiriyatayimu n'i Sibuma n'i Seretishahari hari ku musozi uri mu kibaya, n'i Betipewori n'imirenge y'Ipisiga n'i Beti Yeshimoti n'imidugudu yose y'ibitwa, n'igihugu cyose cya Sihoni umwami w'Abamori watwaraga Heshiboni, uwo Mose yanesheje hamwe n'abatware ba Midiyani, Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba aribo batware ba Sihoni babaga muri icyo gihugu. Kandi Balamu mwene Bewori w'umucunyi, Abisirayeli bamwicishije inkota hamwe n'abandi bishwe. Ariko urugabano rw'Abarubeni rwari Yorodani n'inkuka zayo. Iyi niyo gakondo y'Abarubeni nk'uko amazu yabo ari, n'imidugudu n'ibirorero byayo. Kandi Mose niwe wagerereye umuryango w'Abagadi nk'uko amazu yabo ari. Igihugu bahawe cyari Yazeri n'imidugudu yose y'i Galeyadi n'igice cy'igihugu cy'Abamoni kugeza kuri Aroweri hateganye n'i Raba, uhereye i Heshiboni ukageza i Ramati Misipa n'i Betonimu, uhereye i Mahanayimu ukageza mu rugabano rw'i Debira, kandi yo mu kibaya ni Beti Haramu ni Beti Mura ni Sukoti ni Safoni n'igice cy'igihugu cya Sihoni umwami w'Heshiboni cyari cyasigaye na Yorodani n'inkuka zayo, ukageza mu bigobe by'inyanja i Kenereti iburasirazuba bwa Yorodani. Iyi niyo gakondo y'Abagadi nk'uko amazu yabo ari, n'imidugudu n'ibirorero byayo. Kandi Mose niwe wagerereye igice cy'umuryango wa Manase haba habo nk'uko amazu yabo ari. Igihugu bahawe cyageraga i Mahanayimu n'i Bashani yose, igihugu cyose cya Ogi umwami w'i Bashani n'imidugudu yose ya Yayiri yo muri Bashani yose yari 60, n'igice cy'i Galeyadi na Shitaroti na Edureyi. Imidugudu y'igihugu cya Ogi cy'i Bashani yari iya bene Makiri mwene Manase, nicyo cya gice cya bene Makiri nk'uko amazu yabo ari. Uko niko Mose yagabanije igihugu cy'ibitwa bya Mowabu hakurya ya Yorodani herekeye Yeriko iburasirazuba. Ariko umuryango w'Abalewi uwo Mose ntaho yabahaye kuba gakondo yabo, ahubwo Uwiteka Imana y'Abisirayeli niyo gakondo yabo nk'uko yababwiye. Yosuwa igice cya 14. Uko niko Abisirayeli bahinduye igihugu cy'i Kanani kiba gakondo yabo. Kandi Eliyazari umutambyi na Yosuwa mwene Nuni n'abatware b'amazu yose y'imiryango y'Abisirayeli barakibagabanya.
imigabane irafindirwa nk'uko Uwiteka yari yarabategekesheje Mose. Iyo iba gakondo y'imiryango cyenda n'igice cy'umuryango, kuko Mose ari we wari watanze gakondo y'imiryango ibiri n'igice cy'umuryango hakurya ya Yorodani, ariko Abalewi bo ntiyabahaye gakondo mu bandi. Kandi bene Yosefu bari imiryango ibiri, Manase na Efurayimu, nta mugabane bari bahaye Abalewi mu gihugu, keretse imidugudu yo guturamo n'ibikingi byabo byo kuragiramo inka zabo no gushyiramo ibintu byabo. Nk'uko Uwiteka yategetse Mose, niko Abisirayeli babigenje bagabana igihugu. Abayuda bahera ko basanga Yosuwa i Gilugali. Kalebu mwene Yefune Umukenazi aramubaza ati, ntuzi icyo Uwiteka yatuvuzeho njye nawe? Akabibwira Mose umuntu w'Imana turi Kadeshi Baruneya. Icyo gihe nari maze imyaka 40 twari tukiri Kadeshi Baruneya. Mose umugaragu w'Uwiteka antuma kujya gutata igihugu. Bukeye ngarutse muhamiriza ibyo nari nabonye n'umutima utabeshye. Ariko bene data twajyanye bahisha imitima y'abantu ubwoba, ngeweho nomatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose. Maze uwo munsi Mose ararahira ati, ni ukuri igihugu wakandagiyemo kizaba gakondo yawe n'iy'abana bawe iteka ryose, kuko womatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose. Nuko Kalebu arongera aravuga ati, kandi dore Uwiteka yatumye mara imyaka 45 nk'uko yavuze uhereye igihe Uwiteka yabibwiriye Mose, Abisirayeli bakizerera mu butayu. None dore uyu munsi nshyikije imyaka 85, ubu ndacyafite imbaraga nk'uko nari zifite urya munsi Mose yanyoherejeho. Uko imbaraga zanjye zameraga ku rugamba ntabara ngatabaruka, na n'ubu niko zikire. None nk'umusozi Uwiteka yavuze urya munsi. Icyo gihe wumvaga ko abanaki bari bahari, kandi ko hariho imidugudu minini igoswe n'inkike z'amabuye. None aharaho Uwiteka azaba ari kumwe nanjye, mbirukane nk'uko Uwiteka yavuze. Yosuwa aha Kalebu mwene Yefune umugisha, maze amuha umusozi witwa Heburoni ngo habe gakondo ye. Nicyo cyatumye i Heburoni haba gakondo ya Kalebu mwene Yefune w'Umukenazi na bugingo n'ubu, kuko yomatanye n'Uwiteka Imana y'Abisirayeli rwose. Kandi Heburoni kera hitwaga Ikiriyataruba. Aruba uwo yari umuntu wo mu Banaki ukomeye kuruta abandi, nuko igihugu gihabwa ihumure. Yosuwa igice cya 15. Umugabane w'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari wagarukiraga ku rugabano rwa Edomu mu butayu bwa Zinikusi ku iherezo ryaho. Kandi urugabano rwabo rw'ikusi rwaheraga mu iherezo y'inyanja y'umunyu mu kigobe cyayo cyerekeye ikusi, rukazamuka kuri Akurabimu rwerekeye ikusi rukagizini, rukazamuka iruhande rw'ikusi rw'Ikadeshi Baruneya rukanyura bugufi bw'Iheseroni, rukazamuka kuri Adari rugakebereza Ikarika, rukanyura kuri Asimoni rugarukira ku kagezi ka Egiputa, maze urugabano rukagarukira ku nyanja nini. Urwo ni rwo rugabano rwabo rw'ikusi. Kandi urugabano rw'iburasirazuba rwari inyanja y'umunyu ukageza aho Yorodani igarukira. Kandi urugabano rw'ikasikazi rwaheraga ku iherezo rya Yorodani ku nyanja. Urwo rugabano rwazamukaga i Betihogura rugahita iruhande rw'ikasikazi rw'i Betaraba, rukazamuka rukagera ku gitare cya Bohani mwene Rubeni, rugakomeza rukagera i Debira uvuye mu gikombe cya Akori, rukagenda rutyo rujya ikasikazi herekeye Gilugali hateganye n'inzira izamuka kuri Adumimu umusozi wo hakurya y'umugezi Kusi. Nuko urugabano rugakomeza rukagira ku mazi ya Eneshimeshi rugakurikira kuri Enerogeri, kandi rukazamuka mu gikombe cya mwene Hinomu kiri mu ruhande rw'igihugu cy'Abayebusi Ikusi, aricyo cyo gihugu cy'i Yerusalemu, rugakomeza rukagira ku mpinga y'umusozi werekeye igikombe cya mwene Hinomu iburengerazuba ku iherezo ry'igikombe cy'Abarafa ikasikazi. Nuko urugabano rukamanuka mu mpinga y'umusozi rukagira ku isoko y'amazi y'Inefutowa, rukagarukira mu midugudu yo ku musozi wa Efuroni. Urugabano rugakomeza rukagibara, uwo mudugudu niwe witwa Kiriyatiyeyarimu. Nuko rugakebereza iburengerazuba bw'Ibara ku musozi wa Seyiri, rukanyuraho rukagira mu ruhande rw'umusozi wa Yeyarimu n'ikasikazi ariwo Kasaroni, rukamanukana i Betishemeshi rukanyura i Timuna. Kandi urwo rugabano rukagarukira mu ruhande rwa Ekroni ikasikazi, rukaza rutyo i Shikeroni rukanyuraho rukagira ku musozi wa Bara rukagarukira i Yabuneri, kandi iherezo ryarwo ryari ku nyanja. Kandi urugabano rw'iburasirazuba rwari inyanja nini n'ikibaya cyayo,
urwo ni rwo rugabano rwose rw'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Nuko Kalebu mwene Yefune Yosuwa amuha gakondo muri bene Yuda nk'uko Uwiteka yamutegetse, amuha Ikiriyataruba. Aruba uwo ni we se wa Anaki, niho hitwa i Heburoni. Maze Kalebu yirukanamo bene Anaki batatu aribo aba: Sheshayi na Ahimani na Talumayi bene Anaki. Nuko avayo atera b'i Debira. Debira kera hitwaga Ikiriyati Seferi. Kalebu aravuga ati: umuntu uzatera Ikiriyati Seferi akahanesha, nzamushyingira umukobwa wanjye Akisa. Otineyeli mwene Kenazi murumuna wa Kalebu ni we wahahinduye, maze Kalebu aramumushyingira. Nuko wa mukobwa agitaha kwa Otineyeli aramuhendahenda ngo asabe se igikingi, ava ku ndogobe ye. Kalebu aramubaza ati: urashaka iki? Uwo mukobwa aramusubiza ati: ungirire ubuntu, dore wampaye igikingi Ikusi, mbese ntiwama n'amasoko y'amazi? Nuko amuha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Iyi niyo midugudu y'umuryango w'Abayuda yo mu rugabano rwa Edomi: Kusi, Kabuseri na Ederi na Yagura na Kina na Dimona na Adada na Kedeshi na Hasori na Itunani na Zifu na Telemu na Beyaloti na Hosirihadata na Keriyoti Heseroni ariwo Hasori, na Amamu na Shema na Molada na Asiragada na Hashimoni na Betipereti na Hasarishuari na Berisheba na Biziyoti na Bala na Iyimu na Esemu na Eritoladi na Kesiri na Horuma na Sikulaji na Madumana na Sanusana na Lebaota na Shiruhimu na Ayini na Limoni. Imidugudu yose yari 29 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo mu kibaya ngiye: Eshitawori na Sora na Ashuna na Zanowa na Eniganimu na Tapuwa na Enamu na Yaramuti na Aduramu na Soko na Azeka na Sharayimu na Aditayimu na Gedera na Gederotayimu, yose ni 14 hamwe n'ibirorero byayo. Senani na Hadasha na Megidoligadi na Dilani na Misipa na Yokiteri na Lakishi na Bosikati na Iguroni na Kaboni na Lahamisi na Kitilishi na Gederoti na Betidagoni na Nama na Makeda, yose ni 16 hamwe n'ibirorero byayo. Libuna na Eteri na Ashani na Ifuta na Ashuna na Nesibu na Keira na Kizibu na Maresha, yose ni 9 hamwe n'ibirorero byayo. Ekuroni hamwe n'imidugudu n'ibirorero byawo, uhereye Ekuroni ukageza ku nyanja. Imidugudu yose yo mu ruhande rwo kuri Ashidodi hamwe n'ibirorero byayo. Ashidodi n'imidugudu n'ibirorero byaho, Igaza n'imidugudu n'ibirorero byaho, ukageza ku kagezi ka Egiputa n'inyanja nini n'ikibaya cyayo. Iyo mu gihugu cy'imisozi miremire ngiye: Shamiri na Yatiri na Soko na Dana na Kiriyatisana ariwo Debira na Anabu na Eshitemowa na Animu na Gosheni na Holoni na Gilo. Imidugudu ni 11 hamwe n'ibirorero byayo: Araba na Duma na Eshana na Yanimu na Betitapua na Afeka na Humata na Kiriyataruba ariwo Heburoni na Siyori. Imidugudu ni 9 hamwe n'ibirorero byayo: Maoni na Karumeli na Zifu na Yuta na Yezereri na Yokideyamu na Zanowa na Kaini na Gibeya na Timuna. Imidugudu ni 10 hamwe n'ibirorero byayo: Halihuri na Betisuri na Gedori na Marati na Betanoti na Elitekoni. Imidugudu ni 6 hamwe n'ibirorero byayo: Kiriyatibari ariwo Kiriyati Yeyarimu ni Raba. Imidugudu ni 2 hamwe n'ibirorero byayo. Iyo mu butayu ngiye: Betaraba na Midina na Sekaka na Nibushani n'umudugudu w'umunyu na Enigedi. Imidugudu ni 6 hamwe n'ibirorero byayo. Ariko Abayebusi bo bari abaturage b'i Yerusalemu, Abayuda ntibashoboye kubirukana. Nuko Abayebusi bagumana n'Abayuda i Yerusalemu na bugingo n'ubu. Yosuwa igice cya 16. Umugabane wa bene Yosefu waheraga i Yorodani hateganye n'i Yeriko no ku mazi ya Yeriko iburasirazuba mu butayu. Urugabano rwawo rukazamuka ruva i Yeriko rukanyura mu gihugu cy'imisozi miremire rukageza i Beteri, rugahera i Beteri rugira Uzi, rukanyura mu rugabano rw'Abaruki rukagera Ataroti,
rukamanukana iburengerazuba ku rugabano rw'Abayafureti kugeza mu rugabano rwa Betihoroni yo hepfo ariyo Gezeri, kandi iherezo ryawo ryari inyanja. Nuko bene Yosefu, Abamanase n'Abefurayimu benda gakondo yabo, kandi urugabano rw'Abefurayimu nk'uko amazu yabo ari rwaje rutya. Urugabano rwa gakondo yabo rw'iburasirazuba rwari Aturutadara ukageza Betihoroni yo haruguru. Urugabano rw'iburengerazuba rukagarukira Imikemetati ikasikazi, maze rugakebereza iburasirazuba rukajya Itanitishiro, rukanyura iburasirazuba bw'iya Nowa, kandi rukaviya Nowa rukamanukana Ataroti n'Inara rukagera Yeriko, rukagarukira kuri Yorodani rukagera Itapuwa, rugakomeza iburasirazuba rukagera ku kagezi kitwa Kana, maze rukagarukira ku nyanja. Iyo niyo gakondo ya Efurayimu nk'uko amazu yabo ari, hamwe n'imidugudu yarobanuriwe Abefurayimu hagati ya gakondo y'Abamanase, imidugudu yose n'ibirorero byayo. Ariko ntibirukana y'Abanyakanani babaga i Gezeri, ahubwo Abanyakanani baturana n'Abefurayimu na bugingo n'ubu, bahinduka abaretwa babo. Yosuwa igice cya 17. Bafindira umugabane w'umuryango wa Manase kuko ari we mfura ya Yosefu. Makiri yari imfura ya Manase sekuru wa Gileyadi, niwe wahawe iyi misozi i Gileyadi ni Bashani kuko yari intwari. Bafindira n'umugabane wa bene Manase bandi nk'uko amazu yabo ari, abo ni bo Abiyezeri na bene Heleki na bene Asiriyeli na bene Shekemu na bene Heferi na bene Shemida. Aba bavuzwe ni bo bahungu ba Manase mwene Yosefu nk'uko amazu yabo ari. Ariko Selofehadi mwene Heferi mwene Gileyadi mwene Makiri mwene Manase ntiyabyaye abahungu, keretse abakobwa. Kandi aya niyo mazina yabo: Mahila na Nowa na Hogila na Miluka na Tirusi. Barahaguruka basanga Eleyazari umutambyi na Yosuwa mwene Nuni n'abatware babo, baravuga bati: Uwiteka yategetse Mose yuko aduhana gakondo na bene wacu. Nicyo cyatumye abahana gakondo na bene se bakurikije itegeko ry'Uwiteka. Nuko umuryango wa Manase uhabwa imigabane 10 uretse ibihugu by'i Gileyadi n'i Bashani byo hakurya ya Yorodani, kuko abakobwa ba Manase bahanywe gakondo n'abahungu be, kandi bene Manase bandi bahabwa i Gileyadi. Nuko urugabano rw'Abamanase rwaheraga i Gasheri rukagera i Mikimetati herekeye i Shekemu, maze urugabano rukanyura iburyo rukagera Enitapuwa. Igihugu cy'Itapuwa cyari cya Manase, ariko Itapuwa hafi y'urugabano rw'Abamanase hari aho Abefurayimu. Nuko urugabano rumanukira ku kagezi kitwa Kana ikusi yako. Iyo midugudu yari iy'Abefurayimu, ariko rero yari hagati y'Abamanase. Urugabano rw'Abamanase rwari kasikazi ya ka kagezi, kandi iherezo ryarwo ryari inyanja. Kandi ikusi yako haba aho Abefurayimu, ikasikazi yako haba aho Abamanase, kandi inyanja ni rwo rugabano rwabo. Nuko bagira ibwasheri kasikazi n'ibwisakari iburasirazuba. Abamanase bahabwa mu bisakari n'umubasheri imidugudu yitwa Betishayani n'imidugudu yaho, na Ebuleyamu n'imidugudu yaho, n'abaturage b'Idori n'imidugudu yaho, n'Abaendori n'imidugudu yaho, n'Abitanaki n'imidugudu yabo, n'Abimegido n'imidugudu yaho, ariyo misozi 3. Bene Manase ntibabasha kwirukana bene iyo midugudu, ariko Abanyakanani bashaka kuguma muri icyo gihugu. Abisirayeli bamaze gukomera bakoresha Abanyakanani koro, ntibabirukana umuhashya. Ab'umuryango wa Yosefu babaza Yosuwa bati: ni iki cyatumye uduha umugabane umwe gusa n'igice kimwe kuba gakondo yacu, kandi uzi ko turi umuryango munini kuko Uwiteka aduhaye umugisha kugeza ubu? Nuko Yosuwa arabasubiza ati: niba muri umuryango munini, nimuzamuke mujye mu kibira mugiteme mwiyagurire mu gihugu cy'Abaferizi n'Abarafu, kuko igihugu cy'imisozi ya Efurayimu ari imfungane kuri mwe. Aba Yosefu baravuga bati: igihugu cy'imisozi ntabwo cyadukwira, kandi Abanyakanani bose b'i Betishayani n'imidugudu yaho n'abari mu kibaya cy'Iyezereli uko batuye mu gihugu cy'ibibaya bafite amagare y'ibyuma. Yosuwa ahera ko abwira umuryango wa Yosefu aribo b'Efurayimu n'Abamanase ati: muri umuryango munini koko, kandi mufite imbaraga nyinshi, ntimwahabwa umugabane umwe gusa, ahubwo igihugu cy'imisozi miremire kizaba icyanyu, kandi naho ari ikibira muzagiteme n'imirenge yayo izaba iyanyu. Ariko Abanyakanani nubwo ari abanyambaraga bafite n'amagare y'ibyuma muzabirukane. Yosuwa igice cya 18.
Nuko iteraniro ryose ry'Abisirayeli riteranira ishiro bashinga ihema ry'ibonaniro. Igihugu kirabagomokera. Kandi mu Bisirayeli hari hasigaye imiryango irindwi itaragererwa igihugu ngo kibe gakondo yabo. Yosuwa abwira Abisirayeli ati, muzageza he kugira ubute bwo guhindura igihugu Uwiteka Imana y'abasogokuruza yabahaye? Nuko nimutore abagabo batatu uko umuryango wose uri, mubanzanire mbohereze bagende igihugu bandika ingabano zacyo nk'uko gakondo y'imiryango iri. Nibarangiza bazagaruka aho ndi, maze ati bazakibagabanyemo karindwi. Abayuda bazaguma mu rugabano rwabo ikusi, n'abayosefu bazaguma habi kasikazi. Maze muzandike igihugu mo imigabane irindwi. Nimurangiza muzanzanire urwo rwandiko hano, nanjye nzakibagabanisha ubufindo imbere y'Uwiteka Imana yacu. Abalewi ntibafite umugabane muri mwe, ahubwo ubutambyi bw'Uwiteka nibwo gakondo yabo. N'Abagadi n'Abarubeni n'ab'igice cy'umuryango wa Manase bamaze guhabwa gakondo yabo hakurya ya Yorodani iburasirazuba, niho Mose umugaragu w'Uwiteka yabahaye. Nuko abo bantu barahaguruka baragenda. Bakigenda bajya kwandika ingabano z'igihugu, Yosuwa arabihanangiriza ati, nimugende, mugende igihugu cyose mwandike ingabano zacyo, maze muzagaruka aho ndi, nanjye nzakibagabanisha ubufindo imbere y'Uwiteka hano ishiro. Abo bantu baragenda bagenda icyo gihugu, bandika imigabane yacyo mu gitabo uko ari irindwi, bashyiraho n'imidugudu yaho, maze basubirayo basanga Yosuwa mu ngerero z'ishiro. Nuko Yosuwa abagabanisha ubufindo imbere y'Uwiteka ishiro, agabanya Abisirayeli icyo gihugu nk'uko imiryango yabo iri. Umugabane w'umuryango w'Ababenyamini uboneka nk'uko amazu yabo ari, kandi urugabano rwabo ruhera muri bene Yuda na bene Yosefu. Urugabano rw'ikasikazi rwaheraga kuri Yorodani rukazamuka mu rugabano rw'Iyeriko rwerekeye ikasikazi, rukanyura mu gihugu cy'imisozi miremire iburengerazuba, rukagarukira mu butayu bw'i Betaveni, rugakomeza Iruzi ariyo Beteri mu rugabano rwaho rwerekeye ikusi, rukamanukira Atorotadara iruhande rw'umusozi ikusi Betiheroni yo hepfo. Nuko rugeze ku ruhande rw'iburengerazuba rugakebereza aho rugikusi, uhereye ku musozi uteganye ni Betihoroni kusi, rukagarukira Ikiyatibari ariyo Kiriyatiyarimu, umudugudu w'Abayuda. Urwo ni rwo rugabano rw'iburengerazuba. Urugabano rw'ikusi rugahera ku iherezo ry'Ikiriyatiyarimu rukagera iburengerazuba, rukagarukira ku isoko y'amazi ya Nefutoha, maze rukamanukana mu iherezo ry'umusozi uteganye n'igikombe cya mwene Hinomu, aho gisanganira mu gikombe cy'Abarafa ikasikazi, rukamanukana muri icyo gikombe cya Hinomu ruteganye n'Abayebusi ikusi, rukagera kuri Enirogeri, bakaruzana batyo ikasikazi, rukagarukira Enishemeshi, rukajya Igeriloti hakurya y'inzira izamuka kuri Adumimu, maze rukamanuka ku gitare cya Bohani mwene Rubeni, rukanyura iruhande ruteganye na Araba ikasikazi, rukamanukana muri Araba, rukanyuraho rukagera mu ruhande rw'i Betihogura ikasikazi, kandi iherezo ryarwo riba ikigobe cy'inyanja y'umunyu ikasikazi ikusi ya Yorodani. Urwo ni rwo rugabano rw'ikusi, kandi Yorodani yabaye urugabano rwaho iburasirazuba. Iyo niyo gakondo y'Ababenyamini nk'uko ingabano zayo zazengurutse nk'uko amazu yabo ari. Kandi imidugudu y'umuryango w'Ababenyamini nk'uko amazu yabo ari ngiyi: Yeriko na Betihogura na Emikikesisi na Betaraba na Semarayimu na Beteri na Avimu na Para na Ofura na Keferamoni na Ofuni na Gebe. Imidugudu ni 12 hamwe n'ibirorero byayo: Gibeyoni na Rama na Beroti na Misipa na Kefira na Mosa na Rekemu na Eruperi na Tarala na Sela na Elefu na Yebusi ariyo Yerusalemu na Gibeya na Kiriyatiti. Imidugudu ni 14 n'ibirorero byayo. Iyo niyo gakondo y'Ababenyamini nk'uko amazu yabo ari.